ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV nko bimenyereye ni wa mwanya mwiza w'ikiganiro byifashe bite mutegurirwa na Precision TV kakigezoho nanjye Karen umutesi kuri micro fatanije na JP kuri camera mbibutse gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ni Precision TV mukanda like ndetse mutibagiwe no gusharinga. Ikaze nanone mu kiganiro byifashe bite kuri Precision TV nkuko mu bimenyereye tugatubasha kubamenyera ibintu byinshi uko byifashe hano hanze mu Rwanda cyangwa se hanze mu mahanga. Uyu munsi waza kuvugana ubuzima bw'amafi yo muri aquarium. Tumenyereye amafi aba mu nyanja, amafi aba muri ocean cyangwa se mu ahandi hano haba ibinyabuzima byo mu mazi, ariko hari n'izindi fi ziba muri aquarium. Uyu munsi waza kumenya ubuzima bwayo, ese izo fi ni bwoko ki, ese izo fi zibaho gute, ese manje kingana gute zibaho, ese zitunzwe nabande, umuntu yabibona yabishaka yabisanga he. Ni mu kiganiro byifashe bite mukanya twaza kubagereraho turi kumwe n'umutumirwa udasanzwe ari butubwire byinshi cyane kubijyanye n'aya mafi yo muri aquarium. Tumwakire mukanya gato cyane. Nkuko nayibabwiye nshuti bakunzi ba Precision TV, tuje kuvugana ku buzima bw'amafi yo muri aquarium. Turi kumwe n'umuntu hano ujye kudusobanurira byinshi cyane kubijyanye n'aya mafi. Nkuko mubireba namwe hano kuri kamera, n'amafi aba mu ashobora kuba mu nzu z'abantu cyangwa se akaba ahandi hantu, ariko n'amafi yo muri aquarium murayibona iba ari fi nzima koko ikandi itari mu nyanja nkuko benshi tubimenyereye. Turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi aza kutubwira iby'aya mafi uko bimeze. Aratangira atwibwira mwiriwe. Mwiriwe neza, nitwa Jean-Paul, nkaba ari njye managing director wa hano muri Good Brand. Tukaba ari twebwe dukora uburyo bwo kugira ngo tubashe kugurisha iyi mitako igezweho hano mu mujyi wa Kigali, ariyo twita aquarium, arimo tubasha kororera amafi. Okay. Kutubwira nk'abantu batazi indimi kavamahanga, aquarium ni ijambo riri mu rurimi rw'Icyongereza. Mwatubwira aquarium ni iki? Ese nk'abantu badukurikiye aquarium ni iki? Ni igiki gikoreshwa gute? Ni ikintu kimeze gute? Karen, nanjye kujya ngo mbashe kubona ijambo na kubwira ngo aquarium napfa kuri traduiza, ariko icyo napfa kukubwira nuko ni ubworozi bw'ifi ahantu hamwe ariko mu kirahure mu buryo bufunze. Hakaba harimo pompe itanga umwuka imbere muri icyo kirahure, hakaba harimo n'amazi. Nicyo kinyabuzima cyitwa ifi kibasha kubamo aho imbere. Izina nakubwira ngo riri appropriated nyaryo izina ryabuhariwe kuri aquarium, nange sinabasha kwita ndi kubwira nonanga niryo natwe tubasha kwita natwe no mu kinyarwanda dukunze kwita kwa riza aquarium. Ya nubwo ari izina ry'amahanga. Abadukurikiye mushobora kumenya ko aquarium ni uburyo mwakororamo ifi itari mu nyanja. Tubashije kuntu tukabisobanura gute kuko mwagapfa kubona ijambo risobanura aquarium koko. Jean Paul, tumenyereye amafi aba mu nyanja, ni gute amafi abasha gusabana cyangwa se ni gute abasha kubaho ari hano hantu? Ese bigenda gute? Ese abayeho gute? Murayagaburira n'amashusho mushterekamo bimeze bite? Aya mafi uko yareba amafi na mafi mazima afite ubuzima arahumeka. Pompe rebamo hari imbere iri kwikaraga, icya mbere iri mu bitanga oxygen imbere hari muri ari ya mass. Urabizi ko ikinyabuzima cyose kugira ngo kibashe kubaho kibaho ari uko gifite oxygen. Oxygen urabizi ni ituma ibinyabuzima byose bibasha kubaho. Kubirenza ibyo ngibyo, urabizi ko ifi ubwayo ubuzima bwayo bisanzwe iba mu mazi, ariko akenshi ibitunzwe nibyo nibyakatsi biba biri mu mazi ubutaka byinshi, ariko bikaba biterwa n'ibyo abantu bagenda bajugunyamo. Aha rero zo ntabwo tubasha kubona ibyo ziri, niyo mpamvu ujya kureba ugasanga baragerageje kuzikorera ibiryo byazo special, ari byo ubona bimwe mfite mahangaha ushobora kubona ni ibiryo artificiel. Kamugerageze kukwereka urabibona, ni ukuvuga ngo biraseye urabibona. Iyo ugiye kuziha ushyiramo ahangaha, ukaba ushobora kubiha mu gitondo saa sita na nimugoroba kugira ngo zibashe kubikora mu kibikora bikorwa mu ziya materiel. Ubundi urabizi ifu ubundi ziraryana ubwaso, ubundi hari ziko yari ibyo bikoze mu mafi ubwazo mu buryo hari bizapfuye bakazisya, cyangwa se zikaba hari ibyakatsi biba mu nyanja biba mu mazi, noneho byo bakabasha kuba babyumisha bakagera gute bakabikora muri ubu buryo bakabisya
muri iyi produit warangiza ukanzu kabishyiramo hanga kugira ngo nazo zibashe kugira gute kugira ngo zibashe kuba no kuvuga ngo byanze bikunze ifi kugira ngo ibeho nayirarye amase muziga buri kamwe kumunsi ese zirye ibiryo bingana ngo kumenye guteka quantity y'ibiryo ifi zibazikene ubundi ntago zirye ibiryo byinshi nta nubwo zirya buri mwanya ifi n'ubu ngubu izituzigabura twebwe mu gitondo nani mugoro kandi zibasha kubaho neza amase izifi zitandukaniye he n'ifi zo mu nyanja zisanzwe ese hatandukaniye rihari mu buzima bwazo ahantu bitandukaniye ni hamwe nuko zimwe ziba mu nyanja izindi zikaba ziba ahanga muri aquarium zikaba zororewe ahanga ni ukuvuga ngo ni ikinyabuzima ubuyifashe urabyumva ishobora kukuruma nk'uko izindi zose zishobora zirumana donamafi nyamafi hagari bya bindi abantu bazibona bakavuga bati aya mafi ngo ni bikinisho ntabwo ari bikinisho rwose na mafi nyamafi uko ibireye byiza ingizi uretse umwihariko kuko aya mafi ataba inahangaha mu Rwanda na mafi ava hanze ariko iyo urebye kuri aquarium ya runo ruhande hari amafi sinzi niba uri kubibona hari amafi y'inahangaha twagerageje kugira gute twagerageje kugira ngo nayo tubashe kuyazana tuyahe kubaho ubuzima nk'ubwo ayo mafi yandi aturuka hanze abashije kubaho kandi ubu nayo turayagaburira ibiryo akabasha kubirya kandi akaba abashije kubaho neza niyo mpamvu ubona twabashije zo kuzitandukanya kuko rimwe na rimwe kubera ubwoko bw'amafi butandukanye zimwe zirya izindi ari niyo mpamvu ubu ngubu ubona iyi famiye ni iziwa hano iwacu mu Rwanda twagiye kuroba turazizana tuzishyiramo hano ariko rwose zifite ubuzima bwiza nazo ubu ngubu nta kibazo zifite ariko izi ngizi ni ziva mu mahanga niyo mpamvu nazo zifite famiye yazo zikaba zibashije kuba ahanga amase izi ziva mu mahanga kuko tumenyereye ko ifi ubundi yive mu mazi itamakanya kanini ku isi itakaza ubuzima bwayo nigute bamwe bashize kukizana hano n'izampota gute kugira ngo zibashe kugera ahangaha rero nibyo ngiye kukubwira rimwe na rimwe koko biragoye ariko nazo kugira ngo zibashe kugera ahangaha ziza mu mazi ni ukuvuga zishyira mu ishashi iyo shashi ukazi zirimo ariko nazo uziha oxygen kugira ngo zibashe kubaho nk'ikinyabuzima ariko nyine ziza ari ifi zimeze gutya tukaza tukazishyiramo ahangaha ziturutse aho ngaho zitandukanye ku kina ziriya muvuze z'inyarwanda ziretse ibiryo bimwe zibamo ubuzima bumwe urebye amafi aya ngaya dufite ubwoko bw'amafi bwose urebye bwose ni bumwe bubayeho kimwe zose ziba mu nyanja kandi zose zibasha ziba mu mazi apana mu nyanja zose zigeshejweho n'amazi no kugira kuba zifite umwuka icyo ni cyo cya mbere cy'ingenzi naho ibyo kurya byo niyo mpamvu ubona nk'izi zabo turi kugerageza kugira ngo nazo tubashe kuziha ibi biryo ubona bituruka mu mahanga kugira ngo natwe ubwacu turebe iyo tekinoloji niba koko n'iza hano iwacu zishobora kubaho ubwo buzima ariko kugeza ubu ngubu ukurikije ibyo twebwe tumaze kugeraho nazo zibashije kubaho neza kandi nta kibazo zifite amase ni gute zigenda zikura zingana gute ko hari zimwe turimo kubona ukabona ni gato akandi ukabona ni nini hamwe hano biragaragara ko harimo duto izo ukabona ko ari nini mo gato zigenda zikura bitewe n'iki uburyo bwo kugira ngo ifi ikure biterwa n'ibyo iri kurya ni ukuvuga ngo iyo uzigaburiye cyane ifi irakura iyo uzihaye standard yayo yo kuvuga ngo reka zibe umutako uko zireba ugerageza kuziha ibiryo nabyo biri mu rugero iyo uzihaye ibiryo biri mu rugero ntabwo zishobora gukura ziguma ziri kuri ya ntuza kuri ya standard ariko noneho nk'izi ngizi zigenda tuba dushaka ko zikomeza kugira ngo zibashe gukura dushaka kuzigaburira buri munsi kandi buri mwanya kubona muri izi aquarium hasa naho harimo ibimeze nk'indabyo nazo ni izimezamo nk'uko indabyo zimera mu mazi hasi cyangwa se nazo ni atikusha mwashizemo urabibona nawe ntago ari ibiti nyabiti ibingibi ni ibiti artificiels twashyizemo nako bizana na aquarium kuyireba yose aya ni amabuye gukora bizi mu byo kugira ngo bibe umutako umuntu wese ubyitegereza abibona ari ibintu byiza ubu ni amabuye artificiel aya ni umutako w'ibiti birimo nabyo ni artificiel kugira ngo
ubibona abashe kubibona neza bimuhe kugira ngo bigire ishusho n'ishusho nziza hamase mu muri aquarium ingana gutya hari urugero rw'ifi washiramo uko zingana cyangwa ningoma ko zibebyire uko ngo kuzinebyire zirimo hano aha ngo warashiramo nizenze 10 cyangwa 20 kugira ngo zibashe kubona ubwinagamburiro urabiza ibintu byose bibaye biri ahantu hamwe ari byinshi ntabwo bikunda kuba byiza aha hashobora kujyamo nibura nk'amafi agera kuri 6 kandi akabana neza nta kibazo ariko ubwo urumva nawe zina mutuzibaye nyinshi ari nk'amafi 20 nawe urabona ko ntabwo biba bigaragara neza ariko izingizi urabona ko bigaragara neza ari 2, 3, 4 kugera kuri 5, 6 zaba zigaragara neza ni twebwe twagerageje kugira ngo dushyiremo icyo kicuro cyo kuvuga ngo reka zibane ari nk'icyo Okay. Yeah. Mafi rero ashanga no kuba umutako mu nzu y'umuntu. None se yabaye umutako. Ese ziya zibyara? Zirabyara zikagwira. Yego, ndabikwemerera kuko rimwe na rimwe hari zibasha kugira ngo zibe zishobora kuba zakwibaruka zikabyara bitewe n'ubwoko bw'iyofi. Sibyo. Ni ukuvuga ngo iyo bibaye ngombwa yigiye kubyara rimwe na rimwe ujya kubona ukabona ikuyeho amabuye nicyo kimenyetso ukabona rimwe na rimwe ziteyemo amagi ukajya kubona ukabona zabyara ukazibona rwose zishobora kubyara kimwe n'izizi wacu byose twamaze kubibona ubu ngubu zaba n'umutako mu nzu y'umuntu cyane rwose niyo mpamvu ubona na forme ya kano kantu harimo akabati ishatse imyenda y'umutwe twabikoreye ni ukugira ngo umuntu sibyo ashatse ashobora kubikamo utuntu twiwe ariko n'umuntu mu gihe abantu bicaye bari kuganira mu nzu babashe kugira ngo baganire bareba iya aquarium ya n'ibinyabuzima bishimishije tako ari nazo aquarium habamo amafi ushobora kubwira abadukurikiye ibiciro byazo bigura gute se uwayishaka yayigura amafaranga angahe izi aquarium urabona zirafite amasayize atandukanye iyo urebye witegereje iyi ngiyi iyi turayigurisha ubu ngubu ku 400,000 sibyo ariko ntabwo iri kumwe n'umutako hejuru kuko umutako hejuru nawo urukwa ariko iyi size wigiye hano n'ubundi bwoko bwa aquarium ariko ijya kuba ntoya kuri iriya maze kukwereka iri ku mafaranga 300,000 iyi rero noneho yo ni nini cyane kuri izi ngizi ebyiri maze kukwereka iyi ngiyi tugurisha 500,000 nibyo biciro byazo hamase iyo umuntu abiguze mu muhana n'ibiryo by'amafi cyangwa ari imenya ibiryo by'amafi tubihaye umuntu amaze kubigura tumugurana abigurana harimo amafi nakare akaba tubona uko gateretse ntagara kuvuga ngo ni iki gipande gusa cya aquarium no kuvuga ngo ni kose nakare akabati biri hamwe none wakabijyana iyi aquarium ariko ikora icometse ku mashanyarazi bikoresha umuriro byose ese ntago mfata umuriro mwinshi cyane ku buryo umuriro bikoresha ni nk'uko ureba televiziyo ucanye televiziyo ni nka radio ni nka radio ahubwo ikintu wambaza ati umuriro yubuza ubwo bigenda gute mu gihe cy'amasaha 28 kujya kuri 48 ifi ibigishobora kubaho ubuzima busanzwe nta kibazo nta muriro urimo murakoze ya umuntu yabashaka yababona he cyangwa se uwashaka imitako myiza cyane y'ifi zo muri aquarium yabasanga he ese umuntu yabibona gute mu delivery nga gute byagenda gute ubundi icya mbere nuko turagurisha icyo nicyo cya mbere tuba hano muri chic tukaba dukorera hano mu cyumba cya D044 sinzi niba yabibonye B tukaba tubarizwa kuri ziriya nimero wabonye 0 7 8 85 82 54 ikindi ku bantu bashaka kutuvisita kuri social media kuri Instagram dukoresha Good Brands 05 kuri Facebook Good Brand noneho kuri Twitter dukoresha rtd/good tukabara arizo adresse mushobora kutubona mu buryo bwihuse turabashimiye cyane murakoze cyane murakoze nawe Karim katwizere ko muzaza nk'uko bamaze kubidusobanurira nshuti bakunzi bagifashe bite kuri Precision TV babemo kutubwira ubuzima bw'amafi ari muri aquarium cyangwa se amafi yororwa atari mu nyanja nk'uko mwabyumvise barimo bakutubwira aya mafi ukuntu asanzwe abayeho nk'uko mubibona n'amafi afite ubuzima nk'andi mafi yose yo mu nyanja badusobanuriye ko abaho abakeneye ibiryo nayo abakeneye umwuka n'ibindi byose ni amafi ashobora no
kuba imitako mu nzu z'abantu bayashaka. Uwayifuza yabagana yabasanga muri Chic, ni muri etage ya ground floor kuri numero D044B, kandi ngabasanga no kumbuga nkoranyambaga zabo. Bakoresha Instagram ni Good Brand, ndetse Facebook Good Brand, ndetse no kuri Twitter bakoresha Limited Good Brand. Ngabasanga hano muri Chic bakabakorera byiza cyane, ndetse bafite n'indi mitako itandukanye nkuko mwabyibonera hano. Uyu ni umutako umeze nkaho ari umuriro, ariko nawo ni umutako ushimishije cyane. So mubagane mubakoreye ibintu bizima kandi ibintu byiza cyane, ni Good Brand. Mubagane cyane babakoreye ibintu bizima kandi bihendutse cyane. Niho turangirije ikiganiro cy'uyu munsi gifashe bite. Nkuko nabwiye twavugaga ku buzima bwa aquarium, twavugaga ku buzima bwa aquarium cyangwa se ku buzima bw'amafi yororerwa ahantu hatari mu nyanja, ngo tumenyereye amafi aba mu nyanja. Nshimiye cyane Jean Paul, umuyobozi wa Good Brand, washoboye kutuganiriza ku bijyanye n'aya mafi ndetse n'ibindi byinshi by'imitako bakorera hano muri Good Brand. Nari kumwe nanjye Karen Umutesi kuri micro, mfatanyije na Japi kuri camera. Ntibagiye gushimira Jocelyn Kabageni uhagaye ikiganiro nka video director. Mbibutse ku subscribe ku YouTube channel yacu ni Precision TV, mukanda like, mutibagiye no go sharinga.